Iyumvire rata. Say money can buy happiness. Ati bavuga ko amafaranga adashobora kugura ibyishimo. Gatatu, kabiri, rimwe, ho karaje. Bimeze bite, umusaza? Komera cyane. Komera cyane. Uri kureba agafilime se? Ndi kurebera agasobanuro ka William Dean. Akahe? Aka ngaka se? Ndebera filime ari kureba ndagashwa. Ntabwo uri kure urareba ya yindi ngo "I hate you"? "I hate you" episode ya mbere narayisoje. Nanjye narindi kumesa rero nguhe n'amakuru. Size umuntu ndabuye ngo uyu munsi nimugoroba, amasaha nimugoroba, ngo barashyiraho episode ya kabiri. Kuramo, gira vuba, gira vuba ngo tubanze tuganire ya Ya kabiri kabiri. igiye gusohoka kano Kandi kanya. Amakuru arizewe do, uwayishutinze njyewe niwe wanyihamagariye. Kuri YouTube channel Menya Social Entertainment. Naho nta handi, YouTube channel Menya Social Mfite nawe Entertainment. mu binguze mu Batangiye no kuyamamaza no kuri irahagera TikTok. ndaba uwa Wajyayo. mbere mu kuyireba. No kuri TikTok uduce twamaze kugeraho. Ahubwo urakoze, muvane. Gira vuba, gira vuba. Kamanze- Nyabuna urebe. Kamanze ndebe. Reba kuri TikTok kariho kano kanya. Tukabona amaze kugera. Gira nanjye maze ukareba, ariko nashaka kugasubiramo. Ya filime, iriya episode ya mbere nayirebye nk'inshuro 20. Sha, byihorere noneho ngo iya kabiri irarenze. Iya kabiri Nkurikije yo agace ni nabonye kuri TikTok, iriya yo noneho ariko urazi. Ba TikTok bari kuyamamaza kabisa. Aka ngaka. Yego sha, shyiramo turebe. Reka- Akuyu munsi bakise Do. "I hate you", urebe filime y'ubwenge, ubufatanye na William Denny. Kabisa, iyi filime, ongeza, ongera volume. Bakanditse nabo. Sha, ino filime noneho. Reba mba narazirangije. Aba bana noneho banditse muri filime, muri movie. Wagize ngo, gabanya gato tuganire gato, wagize ngo se abantu bazongera kubona umwanya wo gusohoka ngo bagiye kure kuryoshya mu mahoteli yo hanze? Amahoteli bajya Reka da, iyi niyo hobby bavuga, ni iyi ngiyi movie. Wakanze zifate Kuri zose. Menya Social Entertainment niho biri kubera, nta yindi channel nzi. Urakoze. Ukunda umusaza, naho biri kubera ayo masaha ya nimugoroba, ntagucike. Nanjye iri kumesa rero imyenda muzehe. Nanjye Kagende mbanze nyikure mu mazi. nshaka abandi Nanayibombe. mbibwire aho. Sawa sawa sawa. Kambibwira abandi bose.